nyagasane Yesu waciye bugufi uza kubana na bene muntu z'ubucuti ku Mana twari twaricuje kubera ibyaha byacu ibyo kandi bikorana impuhwe n'urukundo rutagatangaje kuko nta rukundo ruturwutanga rwitangira inshuti ze tanga ubuzima inshuti ze none rero ubwo twagize amahirwe yo kumenya urwo rukundo n'impuhwe zawe natwe duhe kugukunda n'umutima wacu wose tugukundishe abo dusangiye ukwemera ndetse bibe n'intandaro yo kugukundisha n'abakwirengagiza cyangwa se abatarakumenya muri sakramenti ry'agatangaza washatse kuguma hafi yacu no kugumisha muri twe ingabire y'urupfu n'izuka byawe dukesha agakiza nabyo ni impamvu ikomeye yo kugukunda no kugusanga kenshi muri iri sakramentu ngo twibuke neza n'ubuntu byawe nyagasani Yesu turagukunda rwose kandi uraturinde icyadutandukanya nawe cyose dawe mana y'ijuru n'isi turagushimira kuko duhaye umwana wawe Yesu Kristu akatwigisha gukora icyo ushaka no gukunda uko bikwiye nyagasani Yesu zuza mitima yacu amatwara y'ubutumwa bwa data wadusohoreje dore turi imbere yawe imbere y'isakramentu ritagatifu ari ryo wavugiye ubwawe uti iki ni umubiri wanjye mwakire murye iki ni amaraso yanjye mwakire munywe ubwo buntu bwawe nyagasani buneza imitima yacu ntiwaducunguye gusa ahubwo wiyemeje no kudutunga kandi tukabaho muri ubugingo tuzi ko tubeshejweho nawe dutegereje ubundi bugingo bushya nanone dukeshe ingabire yawe nyagasani ntacyo twabona twakwitura atari ugusingiza izina ryawe mbese ibiri byacu byose no gushaka kwacu byose turabigutuye asigaye twitungirwe nawe dusabire nyirubutungane papa dusabire abepiskopi dusabire abayobozi b'igihugu cyacu n'abayobozi b'isi dusabire abo bose dufite ku mutima twifuza gusabira by'umwihariko muri iki gihe kandi turatura n'iri koraniro turi kumwe hano kimwe n'abadukurikiye bose nyagasani Yesu kuba turi imbere yawe muri iri sakramentu ritagatifu biratwibutsa ingabire y'urukundo wagize ishingiro ry'ingoma y'Imana mu bantu ugira iti nimukundane nk'uko nanjye nabakunze none rero turagusaba ngo kiliziya yawe itunzwe n'iyukaristiya ntagatifu uye kuba ikimenyetso nyacyo cy'urukundo muri iyi si icumbeka inabi ababatijwe mu izina ryawe kandi batunzwe n'iyukaristiya ntagatifu we kutabambamira urukundo rwawe imibereho yacu ni myitwarire yacu imbere y'abandi bibe intangarugero y'urukundo rwawe twizihiza igihe urukundo rwawe twizihiza igihe cyose dutura igitambo cy'ukaristiya ntagatifu nyirubutungane papa wacu Francisco abepiskopi wacu barinde bagira ubutwari n'umurava mu murimo wa gitumwa wabashinze abapadiri n'abandi biyeguriye Imana babere iyi si yacu umusemburo w'urukundo rwawe abakristu bose n'abandi bagushakashakana umutima utaryarya
bise sureho ikuzo bise sureho uranga bwawe maze isi yacu irusheho kuba nziza kandi natwe abagaragu bawe banyuzwe no kuba turi imbere yawe tugusingiza tugushengerera uturinde ubutati n'umutima w'ikinyoma maze twese tubone gushishikarira ihirwe ry'ijuru twakira impuhwe zawe wadusezeranyije ubwa Kristo umwami wacu. Tauri mwijuru izina ryawe ryubaho ingoma yawe yogere hose icyo ushaka gikorwe munsi nkuko gikorwa mwijuru twabarira icumuro byacu nkuko natwe tubabarira abaducumuye ntuduterane mu bitwoshya ahubwo dukize icyago. Ndakuramutsa Mariya ushine muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyara asingizwa. Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana nemera Imana Data ushobora byose waremye ijuru n'isi twasa mu kugaraho mutagatifu akabyarwa na Bikira Mariya akababara ku ngoma ya Pontiyo Pilato akabambwa ku musaraba agapfa agahambwa akamanukira mu irimbi ku munsi wa gatatu akazuka akajya mu ijuru akaba yicaye iburyo bw'Imana Data ushobora byose ntuzava aje gucira imanza abazima n'abapfuye. Nemera Roho Mutagatifu na Kiliziya Gatolika Ntagatifu urusange rw'abatagatifu nuko abanyabyaha babikizwa nuko abantu bazazuka bakazaba w'iteka. Amen. Tawe Mana ihoraho Come si dice, Signore?
bukabije kubw'ububabare bwe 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 bukabije Tuwe mani horoho Gutuye mani no maraso Rune mwana Tuwe mwana wakunda chane Umami wachu Yesu Kristu Tirango madere kubw'ububabare bwe bukabije kubw'ububabare bwe bukabije kubw'ububabare bwe bukabije kubw'ububabare bwe bukabije
kubw'ububabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi usigire iminsi yose kubw'ububabare bwe bukabije tugirire impuhwe kandi usigire iminsi yose tuwe mani uhoraho guturira amaraso gatifu marayimbaraga marayihoraho tugirire impuhwe kandi uzigirire n'isi yose mana nyir'ubutagatifu marayimbaraga marayihoraho tugirire impuhwe kandi uzigirire n'isi yose mana nyir'ubutagatifu marayimbaraga marayihoraho tugirire impuhwe kandi uzigirire n'isi yose Yesu wacu turinde umuriro w'iteka igarurire hose abantu bose kandi usiyobore inzira y'ijuru cyane cyane wite ku bakeneye impuhwe zawe maze ubabarire hose mu purugatori n'iz'abanyabyaha b'isi yose amina nisunze impuhwe za Mana igira ubuntu wowe mwiza wenyine rukumbi nubwo ndi umunyabyago cyane kandi nkagira n'amakosa menshi nizeye impuhwe zawe kuko uri umubyeyi w'impuhwe zose kandi ukaba Imana itanga ihumure ryuzuye haba mu ijuru ndetse no mu nsi ntawigeze yumva ko ariho yiringira impuhwe zawe waba waratereranye Mana nyir'imbabazi niwe wenyine ushobora kunkiza ntuzigere usubiza inyuma igihe cyose nzaba niyeguriye umutima wawe ugira impuhwe kuko nta n'umwe wigeze usubiza inyuma niyo yaba ari umunyabyaha ukabije mukiza mwiza wowe wasezeranye ku isi n'ijuru byarimbuka aho kugira ngo roho yiringire impuhwe zawe zibure kora ku buryo roho yose ikwiyegereje ihabwe imbabazi ihumure n'izindi neza z'ubupfaya amina Mwezi Imana uyobereje imije ry'ubutatu butagatifu turakwiringiye Mwezi Imana ugaragaza ububasha bwayo buhanitse turakwiringiye Mwezi Imana uwaremye roho zo mu ijuru
turakwiringiye mwezi imana utuvana musuka dushyira mu buzima turakwiringiye mwezi imana ugenzura isi n'ikirere turakwiringiye mwezi imana utubuzima bw'iteka turakwiringiye mwezi imana uturinda ibantu twari dukwiye turakwiringiye mwezi imana udukura amakoroterwa n'icyaha turakwiringiye mwezi imana yasakaye ku isi muri jambo wigize umuntu turakwiringiye Mwezi imana wagarura by'umwihariko n'ibikomere bya Kristo turakwiringiye Mwezi imana uva mutima mutagatifu wa Kristo turakwiringiye Mwezi imana wadahikira Maria mutagatifu ngo tubere umubyeyi w'impuhwe zawe turakwiringiye Mwezi imana wagaragara muri kiliziya y'isi yose turakwiringiye Mwezi imana uboneka mu sakramento matagatifu turakwiringiye Mwezi imana usutse kandi usendere mu sakramento by'abatisimu n'iry'imbabazi Turakwiringiye Mwezi imana utagira urugero mu sakramento by'ubusaseridoti n'iry'ukaristiya Turakwiringiye Mwezi imana uduhamagara ukwemera gutagatifu Turakwiringiye Mwezi imana utuma intungane zitagatifuza Turakwiringiye Mwezi imana utagatifuza imitima yuje umurava Turakwiringiye Mwezi imana y'imizero y'arwaye n'imbabare Turakwiringiye Mwezi imana y'impuhwe y'imitima ifite intimba Turakwiringiye Mwezi imana y'imizero y'abihebye turakwiringiye Mwezi imana uduhora iruhande turakwiringiye Mwezi imana utumenyesha ingabire zawe turakwiringiye Mwezi imana y'amahoro y'abasamba turakwiringiye Mwezi imana utinda umuriro w'iteka turakwiringiye Mwezi imana wohereza roho ziri mu purgatori turakwiringiye Mwezi imana y'ubwiza buhimbaza abatagatifu bose turakwiringiye Mwezi imana y'ibihangayikishwa ry'ukwemera turakwiringiye Mwezi imana y'isoko idakama y'ibitangaza turakwiringiye Imana ni inyamuhwe kandi ni nyiribambe itinda kurakara kandi ikagira urugwiro niyo mpamvu nzaririmba impuhwe za Nyagasani ubuziraherezo Tusabe Nyagasani Imana wowe ugira impuhwe zihebuje ukagira n'imbabazi zidashira turebana ubwuzu maze twongeremo ibikorwa by'impuhwe zawe turinde kwiheba kabone n'ubwo twamagorwa akabije ahubwo duharanire ugushaka kwawe gutagatifu kuko urukundo n'impuhwe tubijyanye kwizera kudahema kwiyongera tugusabye ku bwa Nyagasani Yesu Kristo umwami w'impuhwe gufatanya nawe na Roho Mutagatifu tugaragarize mu iteka ryose Maraso n'amazi byavuze mutima wa soko y'impuhwe atugirira turakwiringiye Maraso n'amazi byavuze mutima wa soko y'impuhwe atugirira turakwiringiye Maraso n'amazi byavuze mutima wa soko y'impuhwe atugirira turakwiringiye Sengesho ryo kwegurira Afrika impuhwe z'Imana Dawe mubyeyi ukungahaye ku mpuhwe turagushimira kubera ingabire yo kwemera umwana wawe Yesu Kristo Igurumana mu mitima yacu ya Afurika hose ku bwa Roho Mutagatifu muri iki gihe cy'impuhwe zawe ntubereho kuduhishurira urukundo n'ubwuzu dufitiye twebwe abana bawe tukweguriye uyu munsi imibereho y'umugabane wacu mwiza wa Afurika n'iy'abana bawo ugarijwe n'ingorane zinyuranye nko kutubaho ubuzima jenoside ubwicanyi bukabije ibyaha byibasira inyokomuntu n'intambara z'urudaca gukoresha nabi umutungo kamere wacu inyota y'ubutegetsi akarengane ruswa gutinya ukuri inzangano no kwihorera irondakoko irondakarere ikenewabo n'ibindi bibi byinshi tugutuye kandi abantu batagira ingano bakomeretse ku mutima abakoreshwa imirimo y'agahato n'abakorerwa ihohoterwa rishingiye ku gitsina imiryango yatandukanye abakora umwuga w'uburaya n'abana batereranywe imfubyi n'abapfakazi imfungwa impunzi n'abatagira aho bikinga abarwayi n'abandi bose wowe wenyine usi imibabaro yabo Dawe nyir'impuhwe itegereze ibicumuro byacu utabare intege nke zacu uduhe kwita ku kababaro ka bagenzi bacu vugurura imitima yacu maze twese hamwe
tubere abandi ibimenyetso bishya bya mizero. Twisunze ubuvugizi bwa Bikira Mariya Mutagatifu, umubyeyi w'impuhwe, n'ubw'abatagatifu bacu b'Abanyafurika, n'ubwa Mutagatifu Mama Faustina, na Mutagatifu Papa Yohani Pawulo wa kabiri. Twiyambaje impuhwe zawe kugira ngo abatuye umugabane bose babane mu rukundo rwa kivandimwe. Dawuraho, gira uruhare rukabije n'isuka by'umwana wawe ukunda cyane, maze utugirire impuhwe kandi uzigirire Afurika n'isi yose. Bikira Mariya Mwamikazi w'impuhwe, udusabire. Mama Faustina Mutagatifu, udusabire. Papa Yohani Pawulo wa kabiri Mutagatifu, udusabire. Nitkuna aminirem Isakrabiru Mitagatifu Isesetano Nyagasani Yesu Kristu, uradusigiye urwibutso rw'ubabare bwawe muri sakramenti y'agatangaza, turakwinginze ugiye guhora amayobera y'amatagatifu y'umubiri n'amaraso byawe, bitume twiyumva mu budahwema imbuto dukesha ubucunguzi bwawe. Ubana n'Imana Data, mugategekana mu mwugara w'umutagatifu, ukwiye barabisimburana iteka. Thank you.
ne assingizwe Imana. Ne assingizwe izina ryayo ritagatifu. Ne assingizwe Yesu Kristo Imana rwose n'umuntu rwose. Ne assingizwe izina rya Yesu. Ne assingizwe izina rya Yesu. Ne assingizwe umutima we mutagatifu. Ne assingizwe umutima we. Wicubero w'Imana Bikira Mariya mutagatifu. Yasingizwe umubyeyi w'icyubahiro w'Imana Bikira Mariya mutagatifu. Yasingizwe ubutasama nk'icya mutagatifu. Yasingizwe ubutasama nk'icya Ne assingizwe ijyana ryo mu ijuru rya mwimakaje. Ne assingizwe ijyana ryo mu ijuru rya mwimakaje. Ne assingizwe izina rya Mariya umubikira n'umubyeyi. Ne assingizwe izina rya Mariya umubikira n'umubyeyi. Ne assingizwe Yosefu umutagatifu umugabo w'ubudahi. Ne assingizwe Imana mu bamarayika no mu batagatifu bayo. Ne assingizwe Imana mu bamarayika no mu batagatifu bayo. Twembaze Yesu Kristo mu Ukaristiya nimuweze gw'amazi umugisha ibikoresho by'ubuyoboke n'umugisha w'abantu. Dawe Mana soko y'ubuzima bwose n'ubutungane, wowe wahaye abantu amazi atanga ubugingo n'ubusukure, umanurire umugisha wawe ku mazi bazanye kugira ngo avugurure muri bo ingabire y'abatisimu twahawe
kandi atubere ikimenyetso cy'umugisha wawe ku bwa Yesu Kristo umwami wacu. Uragasinzwe nyagasani we soko y'imigisha yose, unezezwa n'ubuyoboke bw'abakwemera. Areba nimuwe abana bawe maze wumva amasengesho yacu, ibikoresho by'ubuyoboke bafite barusheho, maze mu gihe babikoresha barusheho gusa na Yesu umwana wawe ukunda, we mu bana mugatekana iteka ryose. Uhoraho abahe umugisha kandi abarinde, uhoraho abareba nimuwe kandi abasakazeho mahoye, uhoraho abiteho kandi abakize ikibi cyose. Amahoro ya Kristo asakare imitima yanyu, ijambo rye ribaturemo, Roho Mutagatifu abakomereshe ububasha bwe, maze ibyo muvuga n'ibyo mukora byose biheshe Imana Data ikuzo. Mu gutambagiza isakramentu muragenda mwakira umugisha w'Imana uko isakramentu riberekeyeho, mukora ikimenyetso cy'umusaraba kugira ngo ushobora byose abahe umugisha Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu.